Yes, tubahaye ikaze nanone turagarutse kuri Menya News TV. Aya ni amakuru yihutirwa cyane ari kuvugwa no ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri iki gitondo amakuru tuzanye mwabantu mwe ndababwiza ukuri ni mubanze muduhera like mbere y'ibindi byose n'ukuri tubasabye n'ukuri kwima rwose na subscribe ni byiza cyane ari ubwa mbere ugeze aha kuri Menya News TV. So hagati aho rero amakuru yo arahari byihutirwa cyane. Bwana Lambert tubanze ducecanguremo mu ngingo z'ingenzi z'aya makuru tuzanye urabubasuza mu nyuma tubanze tubabwiremo gake. Ibyo koko fisi byakomeje kugaragara ko muri Kongo ibintu ntago byoroshye, aho bamwe bavuga ko bari mu gahenge ariko abandi ntago ariko bimeze kuko M23 yo ikomeje kwitegura urugamba kuko ahaho yasohoye abasoda bashyashya mu cyo yise revolution ideology. Bigaragara ko abangaba nyine bari gushyiramo ideology yabo, bariteguye kandi biteguye kurwanirira igihugu cyabo. Nuvuga ngo ibingibi turaza kubigaruka mu makuru arambuye. Tugiye kubanza tubagezeho inshamake tugiye kugenda tubagezaho aho Joseph Kabila nyuma yuko Amerika imufatiye ibihano yagaragaje ko ataragafuka imvugo rimwe ndetse yagaragaje ko yiteguye guhatana, yageze ibyo asubiza Amerika. Yes. Mu burakari bwinshi nabyo turaza kugenda tugira icyo tubivugaho mu makuru agiye arambuye. So hagati aho nanone rero mwabantu mwe iyi ni M23 ibyo yakoze bikomeje kugira ingaruka ku basirikari ba FARDC. Umuriro yari yarabacanyeho muri Warikare ubwo habaga imirwano ikomeye cyane ikabacanaho umuriro abasirikari bakavuga ati twebwe amakoti turayakuye. Aba basirikari hari abagiye bahunga bagahunga urugamba, abandi bari kurwana, hari abagiye bakaboneraho uburyo bwo kujya gusahura, hari abagiye babona uburyo bundi bwo kujya gukora ibindi bikorwa binyuranyije n'ibyo bari bababwiye kujya gukora mu rugamba. Ibi ngibi rero byatumye kuri no nshuro nkubwiza ukuri ko ikisangani rwose ari ikibuga cy'indege cyaturitse bamaze kuba babageza imbere ya sentare. Gute FARDC ikora igikorwa nk'iki? Ibi rero nibyo tugiye kuzana none tubibabwira neza ukuntu iki gikorwa cyagenze. Hagati aho nanone si ibyo gusa, turakubwira yuko muri Uvira ibintu byakomeje kuba bibi cyane. Operasiyo y'akasamutwe aho M23 yakoze operasiyo ikanganye cyane, operasiyo iri ku rundi rwego ruhambaye cyane, yahahamuye ikongera igahamura aba FARDC abadeda bawazarenda bacancuro bose bakavuga ngo M23 itegereje iki ko nubundi tubona Uvira iyifite kugira ngo tuzano kuri za mikoro no kuri kamera tubabwire ngo M23 tombe Uvira byabaye. Niki gisigaye? Nibihe bikorwa yakoze iri joro rikeye? Turaje tubarambure neza akantu ku kandi. Bwana Lambert reka ariko tubanze dusuhuze badukurikirana tubabwire ngo turabifuriza kugira igitondo cyiza cyane kirimo umugisha ndetse n'akaboko k'Imana mu byo muri gukora byose. Abagiye kuruhuka nanjye bavuye mu kazi cyane nk'abaganga nibyo, ndetse n'abagiye kujya mu kazi n'abandi mwese muri mu rugo mwiryame, n'abari ahariho hose hano ku isi Imana ikomeze kubagirira neza cyane. Barakoze cyane, bakomeze baduha umwanya wabo badutega amatwi cyane ko natwe nk'abakunzi bacu dufata umwanya tukabategurira, tukarara amajoro dutegura twumva ibyavuzwe hirya no hino, dusaba n'abari kuri tele kugira ngo baduhe amakuru ari mu bwino. Ntago babyoroshye rero hari inshamake twari dusize inyuma aho biri kuvugwa ko Amerika yaba iri tayari kwinjira muri Kongo ije gufasha leta ya Kinshasa ku masezerano na Kisegeti. Ibyo ngibyo turaza kugenda tubiva imuzingo. Reka dutangirira amakuru yacu kuri M23 yasohoye abasirikari bashya nyuma y'igihe kirekire bafata imyitozo. Icyo bise ko yasohoye abasirikari bashya bari bamaze iminsi muri bafata imyitozo icyo bise revolution ideology.
aba rero byagaragaye ko muri uyu muhango hagaragayemo abasirikari bakomeye bahagarariye muri M23 then noneho n'ubuyobozi bwashyizweho buhagarariye Guma nabwo bwari buhari nuko rero mu byishimo byinshi ubona ko aba basirikari basoje imyitozo ubona ko rwose biteguye gukorera Guma cyangwa se ubwo ni nko gukora nyine buriya igisirikare cyangwa M23 cyangwa se abaturage kuko ubundi bari gukorera abaturage muri rusange ubona ko rwose sinzi ikintu bemerewe na M23 kuko ubona ko bafite imbaraga nyinshi kurenza n'izo igisirikare cya Kongo. Erega urebye abicwa ni ababyeyi babo, abicwa ni bakuru babo, abicwa ni bashiki babo, ni basaza babo, ni bande bose. Rero ni gute se batagaragaza yuko bafite imbaraga nyinshi zo kujya gukorera iki gisirikare cya M23? Nibo ubwabo ndetse ahubwo bari no kwikorera n'imiryango yabo. Niyo mpamvu rero ubona nyine baba bagize gute, baba bafite courage zo kujya he mu kazi gakomeye cyane. Hagati ariko ntago ngiye ndamenya umubare w'abasirikari basohotse, nabyumvise mu kanya gutyo ukuntu nawe hari umubare batangaje. Imibare ntago ndayibona, wenda mu makuru ari buze kuza niza kuba yagaragara turaza kugenda tuyibagezaho. Gusa icyakomeje kugaragara nuko nyine umuhango wagenze neza, wari witowe n'abayobozi benshi bagiye batandukanye muri M23. Ukanibaza ngo ese ko ahantu hakorerwa iyo myitozo harazwi, ukibaza ati se ni Rumangabo ni Rumangabo mu gace ka Rucuru, aho ni Rumangabo ngiye sinzi ngo ni Rumangabo mu gace ka Kanombe. Kanombe. Aho rero niho habereye uwo muhango wo gusoza imyitozo bari bamazemo iminsi. Turagaruka rero no ku makuru ya Joseph Kabila. Kera kabaye sinakera cyane ko itangazo ryari ryasohotse ejo rivuga ko Amerika yafatiye Joseph Kabila ibihano, ariko Kabila we yahise ko muri biro yiwe bahise ko basohora itangazo rigaragaza ko ibihano Amerika yafatiye Joseph Kabila byagendeye ku marangamutima bidakurikije navuga ngo birimo amarangamutima menshi. Bavuze ati ibihano mwadufatiye nta bimenyetso bifite, ahubwo icyo mwagendeyeho mwebwe nuko mwagendeye ku bijyanye n'amakuru mugenda muhabwa. Mwakagombye kuba muza mukagera kuri tere mukabanza mukareba ibihari, ariko Amerika yo iravuga ati biragaragara ko hari uruhare mugira bigendeye nuko n'ibyo mushinjwa na Kongo. Ndetse no muri ibyo bihano bagendeye mu gihe Joseph Kabila yari ari ku butegetsi, kuko bavuze ko mu gihe yari ari ku butegetsi yanze kurekura kugera yagombaga kuyobora harengaho imyaka 2 irenga. Rero ibyo byose bagiye bamera nk'ababazura kaboze, bagenda bongera ibihano bagendeye kuri ibyo ngibyo nabyo urumva ko ni inkuru itashimishije bamwe muri M23. Bivugwa yuko Amerika yaba noneho igiye kuza mu ntambara biri official, ikaza kurwana muri Kongo irwana na M23, aho byavuzwe ko ngo yaba yiteguye kohereza abakurikiye amakuru neza babyumvishije, bavuze ko biteguye kohereza abasirikari 15,000. Yego ni 15 rwose. Ngita ko nibaza ngo yaba Wiringoma yarakiriho, wabonye uburyo yasezereye bariya bacancuro barwanaga muri Goma bizeje ndavuga ngo za kwikiri. Ubwo rero nkeka ko hari ubundi buryo yakagombye nabo kubaha ikaze, bavuga ati karibu mu muriro. Niko bimeze rwose nyine, ntago bishoboka. Imana navuga ko yamukunze ikamujyana n'ubwo yamujyanye mu buryo butari ubwanyabwo cyangwa se mu buryo butari bwo rwose, ntago yari akwiye kugenda kuriya. Nimba ariko Imana yari yarabyanzuye harangiye, navuga ko yabyanzuye nabi pe, hariya yabyanzuye nabi, ariko twarabyakiriye. So rero amandi makuru turaza kuyagarukaho. Urabanza tugezeho nawe ayo waduteguriye, ndabona hari inkuru imwe ndibuze gusorezaho. Amakuru arahari.
amakuru reka tugaruka kuri operasiyo yabereye hano muri Uvira. Ni operasiyo yakozwe n'intare za Sarambwe, aho muri Uvira M23 yitwikira ijoro, niko wenda navuga kuko ntiyagiye kumanywa bigaragara, kandi kumanywa aba basirikari bose basize ubuzima hano bari bazima. Ahangaha rero ni operasiyo y'abasirikari bari barinze, navuga ni nka site yabo cyangwa se nka defense zabo, aho bari bazirinze. Rero abari barinze iyi defense yabo, abari bari ku burinzi, nibo bahuye n'ibibazo bikomeye cyane. Gute rero ahangaha abasirikari, ariko amakuru angira avuga ati uretse ibyare bihabaye no mu minsi yashize byari biri kugenda biba, ku buryo ki abasirikari bari kwicwa mu buryo butunguranye, utamenya ngo ninde uri kubica. Ese uri kubica ari guturuka hehe? Ari guturuka mu kihe cyerekezo? Ese uri kubica ari gukoresha ibihe bikoresho? Kuko abenshi ntabwo bari kwicwa n'amasasu. Hari abari kwicwa n'amasasu ari amasasu aturutse ku mbunda zifite siransiye ku buryo bidasakuza. Abandi bakicishwa ibikoresho gakondo, abandi nanone bakongera bakicishwa imigozi ibanizwe n'udushoka, n'ibyo by'amashoka byose biri gukoreshwa. N'uyu munsi wa none muri Uvira abagera kuri 3 bahitawe muri ubwo buryo. Uko byasa kose iyi ntambara iragaragara ko irimo amacenga menshi, kandi M23 yaratojwe ahantu hose baruzuye, baranyanyagiye. Ushobora kuvuga ngo ibirindiro bya M23 birahangaha, ariko by'ukuri M23 iri ahantu hose, ifite ubutasi, ifite umwitozo urenze ku buryo birenze uko umuntu yabitekereza. Ubundi bari kuvuga abari hano muri Uvira, aba ba FDNB Wazarenda, abacancuro bose bari kubona ibiri kuhabera, bakavuga ngo ese mu by'ukuri M23 isigaje iki kugira ngo n'ubundi iyi Uvira izitware? Ko n'ubundi biri gukorerwamo byatangiye kugaragara yuko ari M23 bari kubikora, nta bandi bantu. Abaturage bararambiwe, yaba abaturage, yaba FDNB, yaba nyine icyo gisirikari cyose nicyo hanini kiri kwikora, kuko abaturage bo bona nta M23 yajya kubangamira abaturage. Wapi? Ahubwo abaturage bo haba bireba bakavuga ati nibashake babariture babamari. Ariko buriya no ku rundi ruhande rero hari ababashyigikiye, hari ababashyigikiye ugasanga nyine ni hatari. So ngayo ngoko rero yandi makuru rero, mu yandi amakuru aragira ati Gabi, uyu ni umurundi, iyo bamwita Gabi Bugaga, uyu nguyu yishwe na Neva. Uriya mu ministri wapfuye ejo bundi hashize, ministri w'itumanaho. Uyu nguyu yishwe na Neva, ariko barabihakana. Kwa kundi bahakanaga ngo ibitero nyine byagize hariya. Mu by'ukuri rero ni ukuvuga ngo uyu munsi wa none hongeye kugarukaho ku buryo ki uyu mugabo yashyinguwe n'imihango yose yabereyeyo, bigaragaza yuko uyu mudepite yishwe na Gabi Bugaga, nako yishwe na uyu Gabi Bugaga yishwe na Neva, kuko abadepite nta numwe wigeze ajya kumushyingura. Nanone kandi umugore wa Neva nawe ukunda kujyaho ntiyagiyeyo. Minisitiri cyakora w'intebe we yari ahari. Nanone kandi nta n'ijambo ry'igihugu ryigeze rihavugirwa, urumva, kuri minisitiri. Uko byasa kose biragaragara ko abandi bayobozi bashobora kuba baratinye guverinoma, bakavuga ati nituza kwinjira muri iyi saga biraza kudukora, kuko wumvisha ko n'isengesho padiri Musenyeri Ruberinyange Anatole, wumvisha ko isengesho yasengeye muri kiliziya ryatunguye abenshi, ryabaye agaterera nzamba. Risengesho nibwo nongeye kuryumva neza cyane, rigarukaho ndavuga atampaye. Nyine wibaza niba
bari gusenga imana nyayo cyangwa se nimba bari muri politike bikagucana ariya n'ubundi agashyizemo nyine nk'abantu bari gusenga ariko buriya yari ari kubwira Neva amubwira ati ariko wamwicanye we wavuye mu byaha koko ukareka kwica abantu bawe. Buriya hari ukuntu umuntu avugira mu bwenge akanakubwira uhari uvugira mu bwenge ukagira ngo ari kubwira abo mwicaranye kandi ari kubwira wowe. Imana idufashe ngo nimba ari ngo ngo Imana ngo turwanyiriza ngo inyeshyamba ngo n'abicanye ngo wenda ngo sinzi ntabwo ndi kubyibuka neza ariko ari ukuntu yabivuzemo nyine avuga ngo amahoro aganzwe ibyo by'ubwicanyi biveho. Ngayo ngo rero nk'abantu mwe ariko nubwo yabivuze gutyo yabivuze ari kubwira ubutegetsi bwa Neva. Dore noneho Neva abaturage barimo baramubwira ati wowe rwose Neva twarakubonye imiyoborere yawe rega twarakubonye rwose imiyoborere yawe ntago ikenewe. Biragaragara ko ubuyobozi bwa Neva ni ubunyantege nke, ni kwa kundi wenda wisanga nyine umugisha wakugezeho ugahita ukomerezaho ariko ubona ko mentalite mu miyoborere yiwe ibitekerezo ntabwo byagutse nk'umuyobozi ukwiye kuba ayobora igihugu. Gusa nta yandi mahitamo kuko yabaye umusirikari. Urumva igisirikare nicyo gifite igihugu kugira ngo hagire umusivili uza kumeneramo avuge ngo yagifata biragoye ku banyafurika ubona ko biba intambara. Ngaho ngo rero hari andi makuru ufite se ngo dusoze? Ndumva amakuru twateguye ari ayo ngayo ariko ntabwo twabura kuvuga mu gace ka Baraka aho FARDC yizeye umutekano ariko bisa naho FARDC bari kugenda bayikuramo umwe ku wundi. Bivuga ngo aho yari muri patrouille yizeye umutekano ibona ko ibintu ari amahoro. Ariko zike patrouille numvishe ko bishemo n'umuntu ukomeye cyane. Bishemo umujenerali warokomeye cyane kuko ngo barimo bagenda birangira bamuburiye irengero. Rero ubona ko M23 nibyo nazo nkubwira ngo iri ahantu hose. Nuvuga bashaka ko bari kugenda muri iyo patrouille ariko wajya kumva bamukururiye mu gihuru. Rero bari abantu bafite umuteguro. Rero reka mbashimire cyane mwe mwaduteze amatwi uwo tugezanyije iyi saha ndumva ni umuntu wacu. Icyo tubasaba ni mudukunde muduhe subscribe kugira ngo tujye dukomeza tubane no mu yandi makuru asigaye nayo mu makuru ari buze gukurikira mu masaha ari imbere. Ciao murakoze.